Witeze kuri murindi official TV 1. Iyingi rwose ni moto rifan, iyi moto rifan rwose iheka ibiro 1500. Ubwo bivuze ngo ni toni imwe n'ibihumbi 500. Iyi ni moto rwose igura amafaranga atari menshi, ushobora kugura urubyiruko ukiteza imbere ugakira ukubaka ama etage. Iyi noneho iyi ni moto bayita KLO-2-2. Iyi rwose ni moto rwose ushobora gukoresha ikimotari. Noneho muri iyi minsi twabazaniye promosiyo, aho ugomba kuba ufite 150,000 tukaguha moto uzajya wishyura 500 ku munsi mu gihe cy'umwaka, kandi ya 150,000 tukayabariramo. Rubyiruko ufite kategori A, ngwino tuguhe moto na Kinglion. Niba ushaka moto hamagara 0785 83 42. Korana na Kinglion. Ha! Iyi moto noneho bayita KLO-3. Iyi ni moto ifite protection ku binyoteri cyangwa indiketa imbere rwose, ku matara hose ifite protector, iramutse iguye nta kibazo wahura nacyo. Ngwino tuguhe moto hamwe na Kinglion. Iyi ni moto nziza cyane, moto rwose ikomeye cyane. Twabagereje, twabazaniye indi moto rwose, tubagezaho boxer nziza cyane, boxer 75. Iyi moto rwose 75 ni moto ifite vitesi 5, moto imwe nk'uruhinja, moto ritiri imwe igenda ibirometero 60. Turaguha moto. Iyi ni moto ihagaze amafaranga make cyane mu gihugu cyose, abantu bagurisha moto ku mafaranga make ku giciro nk'icy'umuneke. Muze tubahe rwose moto ya boxer, moto nziza cyane ku mafaranga make cyane. Tubafite uburyo bubiri ushaka gukorana na Kinglion. Dugufite uburyo ushaka kunyura muri company bita Equip bakakugurira moto ayifata buguzi abari 20% by'agaciro ka moto wahisemo. Ukaba ufite kategori A yujuje amezi 6 bakakubita moto rwose mu kwezi kumwe ubibonye. Indi ubundi buryo twabazaniye bwa kabiri ni ugukorana na company bita Kinglion. Kinglion ugomba kubifata ifatabuguzi y'amafaranga 150,000, ubundi tukaguha moto. Reba iyi boxer rwose ni moto nziza cyane kandi ishamaje. Tugufite iyo bita KLO cyangwa iyo bita XLO. Iyi ni moto rwose ifite vitesi 5, ikero ifite sese 150. Iyi ni moto rwose yirukanka, moto ihinda neza, kandi akunda moto zihinda cyane. Iyi ni moto ihinda neza, ifite ipine ryiza, ntago ijya yumva imikuku. Iyo rwose na rigorira isimbuka ikagenda neza cyane. Hari indi moto dufite bita GY. GY ifite sese 250. Iyi moto rwose ni imwe ya polisi, ntago yayikurikira, ntago yayikurikira rwose. Dufite rifani ubwoko butatu. Dufite rifani ibenura, dufite rifani itabenura, dufite akarifani gakoresha radiateri n'indi idakoresha radiateri. Urabona rwose rifani hano iri kubenura mu kanya, ndetse nkwereka rifani itabenura, nkwereka rifani rwose ibenura toni imwe n'igice rwose yikore nta kibazo. Iyi ni moto rwose ibikoresho biraboneka, mutugane tubahe moto. Nababwiye namwe rubyiruko rwose muvuga ngo ubukene bwarabishe, ntago ubukene bwabishe, mushaka kategori A. Leta y'u Rwanda rwose ni umubyeyi, iri kuzitanga muri iyi minsi. Kinglion rwose ni umubyeyi, muze tubahe moto mwiteze imbere. Yari muri official. Ciao ciao.